TV turabashuhuje aho muherereye mu mpande zose, mukomeze kumererwa neza, abafite ibibazo Nyagasani bacire inzira bikemuke. Rero uyu munsi wa none tumaze iminsi twakira amabaruwa y'ibibazo ibyababayeho mu buzima, ariko noneho ni ubuhamya bwo gushimira. Uyu nguyu utashatse kwivuga izina, ndabona ashimira mukase. Ati: "Bakunzi ba TV ndabashuhuje, mukomeze kumererwa neza aho muri hose, Imana yo mu ijuru ikomeze ibampera umugisha kandi channel yanyu izakomeze itere imbere." Ati: "Ubuhamya bwanjye ni ugushimira mukamama, mukadata wamfashije igihe mama yari yantaye, yaraje aranjugunya, anjugunya nk'imbwa, anjugunya nk'iki, nk'aho ntafite data. Ariko data nawe ndamushimira ko yabashije kunyakira akabasha kunyemera." Ati: "Ndashimira rero mukadata wamfasha akandera, akankuza, akanshyira mu ishuri, akandutisha abana be. Uburere yampaye nta kintu nabunganya, kuko we njya ngira ubwoba bwo kumubwira, ariko muri njyewe navuga nti warakoze, warakoze, Imana ijye ikumera umugisha, kuko uri umubyeyi utandukanye, uri umubyeyi ntabona uko mvuga, uri umubyeyi ntabona uko nsobanura. Warakoze, warakoze, nta kindi navuga. Gusa mbona abenshi bacishaho ngo baciye mu buzima bugoye, ntabwo navuga ngo naciye mu buzima bugoye, ahubwo ikintu kimbabaza ni uko abana be yibyariye mu nda bavuga yuko ankunda, akaba aribo bangirira ishyari kurenza uko mukadata ankunda. Rero ndamushimira ishyaka ndwanirira nkabasha gukomeza kuba muri urwo rugo, ubundi nakabaye kuba naragiye, ariko ntabwo nagiye kubera we, n'ubu ndacyariyo. Gusa igihe, isaha n'umunota bizagera azabona ko nanjye ibyo yankoreye nabishyize ku mutima, byankoze mu ndiba y'umutima. Warakoze." Rero niba hari n'ababyeyi bameze nkawe simbizi, gusa njyewe urarenze, uri uw'agaciro. Uzi ko mukadata andwanirira kurenza uko data anyitaho? Data ntaba ahari, data aba yagiye ku mukadata. Umva, ntabwo nabona uko mbabwira, gusa n'uw'agaciro, yandutiye mama, ngirwa mama. Gusa nabagayira muka mama wanjye wankuye mu nda akanjugunya, niyo duhuye nta kindi usibye gucagagurana kurushwana, ariko namugaya, namugaya, namugaya." Rero rimwe na rimwe njya numva abantu bavuga ngo ba mukase b'abantu ngo ni babi, ngewe yambereye mwiza, yarakoze. Namwe rero bakunzi ba TV, ubwo nibwo buhamya bwanjye naho ngaho mbusoreje. Gusaba mukadata, hari abo bavuga ngo ni babi, ariko burya n'abana natwe ntago turi beza. Buriya reka mbabwire ngo agaha kari ku wundi karahandurika. Utaraca mu kintu, utararerwa na mukase cyangwa warezwe na mukase, natwe abana ntabwo tworoshye. Tujye tugerageza kubanira neza n'ababyeyi, umubyeyi wese uboneka ari umubyeyi. Rega n'utari mukaso nawe yakurera kandi akakubera umubyeyi. Rero bakunzi ba TV, mukomereze aho, ndabakunda kandi mbakurikirana umunsi ku munsi. Bye bye.